Hello nshuti bakunzi ba MK Hero Show, uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu twa application twakoresha kugira ngo tube twabasha kuba twakoresha interinete y'ubuntu. Ubu ngubu tugiye gusubira inyuma gato kugira ngo buri wese tugende tujyanirana uko gahunda uko zigenda, step by step, tugenda tugira mukurikira. Ubu tugiye gusubira inyuma, turaza hano kuri Google Chrome, tuze dusubire inyuma gato, turaza hano muri search, dusearchinge Stark VPN, Stark VPN Reloaded, nuko urahita baza bakwerekeza aha ngaha, bahita bakwerekeza hano kuri iyi ngiyi, kuri iyi niyo baberekezaho, noneho uhite uyiclickaho, ntihagire indi uclickaho kubera ko izindi ntabwo ari izo za nyazo, ntabwo ari iza nyazo, iya nyayo niyo yiyi. Twamara duclicke aha ngaha tuyidownloadinge, ndetse dutegereze gato turebe ko iza, urabona ko tugiye kuyidownloadinga. Ni ukuvuga ngo wowe uraza usange itadownloadinze, urahita uyidownloadinga. Niwamara kuyidownloadinga, ubundi uhite ugira gute? Uhite uyinstalla. Ubu twebwe tugiye kuyinstalla. Hagati aho mbanze mbasuhuze, nanibagiwe ko nahageze, mwihangane gato, ariko reka mbanze nakire n'abashyashya batari basanzwe bambona. Icyo nababwira, mukande kuri like, kuri subscribe no kuri share kugira ngo mujye mubasha kuba mwabona utuntu tw'ubwenge hano kuri MK Hero Show. Ubwo twikomereze, turahita tuza aha ngaha tuyidownloadinge. Twebwe urabona twari dusanzwe tuyifite, iradownloadinze, tugiye guhita dukanda hano kuri open. Kanda hano kuri open, utegereze. Urabona ko twayigezemo. Wowe uraza gusanga imeze gutya, uraza gusanga imeze, oh sorry, Up to US 50,000. uraza gusanga imeze gutya. Wowe icyo ukora, urahita ukandamo hano hagati, ubundi ubu wamaze kuyinstalla, urabona ko itangiye gukora, jyewe urabona iri connected. Ni ukuvuga ngo aha ngaha nimwahagera murahita mutangira kuba mwakwirebera, mwajya kuri YouTube ku buntu, ibintu byose mubikora ku buntu. Ni ukuvuga ngo uzajya buri kimwe cyose ugikora nta megabyte waguze cyangwa nta interinete ufite. Ni ukuvuga ngo ukoresheje aka kantu byose birakora. Ubwo ngubwo rero uzasanga itari guhita yiupdatinga neza fresh, ni ukunyandikira muri comment, noneho nkazabigarukaho mu kandi gace ubutaha. Sawa, murakoze kuba mwadukurikira kuri MK Hero Show. Imana ibakomeze ibandebere icyoroshye.